Urimunuwese agira umunsi atajyayibagirwa ari umunsi mu buzima ujyunera ibikomere ubona atandukaniyeho n'uwanyibarutse hari nko mu masaha y'igihangamanywa twatunguwe n'igitero turatandukana amakuru y'urupfu rwanyu nayamenye nyuma nasigaye mu gihuru ndi kumwe n'agashiki kanjye imbeho nyinshi n'inzara sinabona uko mbivuga karambazaga ngo muri he amarira kagwa nkabura icyo ngasubiza karambazaga ngo ndarya iki nkabura icyo ngaha agahinda kakanyica nyuma y'iminsi ine nawe yaje gupfa byanibuka cya gihe anirira mu maboko ntabwo natinze kubabwira ayo makuru y'agahinda nanjye ntabwo ari narateruraga ngo ndirimbe iby'iyo nzira y'umusaraba ikiniga kikamfata ubu dukomeje kwiyubaka duharanira kubaho kandi tukabaho neza kubaho mudari ntibyari byoroshye urugendo rw'ubuzima rwabaye rurerure kubaho mudari ntibyari byoroshye urugendo rw'ubuzima rwabaye rurerure ese mwaba mwaramenye ko nge narokotse ava muri cya gihuru mwari mwadusizemo ubuzima ntibwigeze bunyorohera na gato kubaho mutagihari bya mbere y'ihurizo kubabwira ubuzima bwanjye ntibinyoroheye icyo nagira ngo mbabwire ubu nabaye umugabo mu minsi y'ubuto bwanjye narabakumburaga nta kibaho na kimwe kitajya kibagibutsa naya nzira yajyaga iwacu ubu nayo yarasibamye iteka iyo nyimanutse nongera kubakumbura gusigara uri wenyine wari ufite umuryango ibyo bizwi na nyirabyo kubura uwo wiyambaza nimundeke ibyo ntacyo mbivuzeho ntabwo natinze kubabwira ayo makuru y'agahinda nanjye ntabwo ari narateruraga ngo ndirimbe iby'iyo nzira y'umusaraba ikiniga kikamfata ubu dukomeje kwiyubaka duharanira kubaho kandi tukabaho neza kubaho mudahari ntibyari byoroshye urugendo rw'ubuzima rwabaye rurerure kubaho mudahari ntibyari byoroshye bakoze ibyiza bazajya kubona ubugingo buhoraho rero nuzajya ujya ahantu hapfuye umuntu wawe cyangwa inshuti yawe cyangwa umuturanyi ujye utekereza ngo mbese uyu muntu aramutse abaye yarakoze ibyiza kuko si twe tubitanga burya ushobora no kubona umuntu ari mwiza ari umukozi w'imana ari umuntu ugira neza abantu bose ukibwira yuko ari umuntu mwiza ariko ijuru niryo riba rimuzi ko niryo risoma mu mitima ugira neza yuko mu ijuru nta mubabaro uzabayo ubundi ugiye ukabura nk'umwana umwana wagiye akakubura yagombye kubabara umugore wawe wagiye akakubura cyangwa inshuti yawe wagiye akakubura yagombye kubabara ariko ko mu ijuru nta mubabaro ubayo umuntu wese azasobanurirwa impamvu uwo atabonayo
hari impamvu. Hari amagambo menshi atubwira yuko mu ijuru hari ibitangaza bizabonekayo, benshi bavuga ibitangaza bigeze kuri bine cyangwa se bitatu. Igitangaza cya mbere nugera mu ijuru ni ukuzibona wowe ubwawe. Ukavuga uti nanjye, ubu se nanjye najya mu ijuru. Kwibona yo ubwawe bizagutungura. Igitangaza cya kabiri, hari umuntu watekerezaga ko byanze bikunze agomba kuba ari mu ijuru. Ukurikije uko umubona mu biterane abamo, ahasengera, uko yitwara, uko abana na sosiyete, ukumva byanze bikunze umuntu azaba mu ijuru, wagerayo ntumuboneyo. Icyo ni igitangaza kuri uza gute birashoboka se, ariko Imana izabihari kugira ngo idusobanurire. Igitangaza cya gatatu kizaba mu ijuru ni ukubona umugome ruharwa wakumariye abantu cyangwa wamaze abandi ari mu ijuru. Hari igihe ushobora kugira ngo Imana yashyizemo imiyaga, hari igihe wagira ngo yatoreye, ariko uriya muntu amaze gukora ibibi bingana kuriya, yamaze kumenya ko ari umugome, amenya ko yakoze bibi, arihana, aricuza, ajya imbere y'Imana, Imana iramubabarira, imuha izina rishya. Izina ry'ubugome rimukuraho, imuha izina rishya, ajya mu ijuru. Mbese tekereza umuntu yarakwiciye abantu, nawe wamureba ukumva n'inzira anyuzemo ntiwayinyuramo, akazajya mu ijuru nturiyemo. Byaba ari agahinda. Iyo rero turimo kwibuka abacu, hari ibibazo njya nibaza, bazize iki? Hari igihe kenshi nyine kenshi dukunda kubivuga, ibyo tuvuga niho intekerezo zacu ziba zerekeza. Bazize uko bavutse, bazize uko baremwe, bazize amateka, ariko byose nibyo. Ariko rero icyo bazize cyose Imana irabazi, kandi Imana ibakunda kurenza uko tubakunda. Mbese mutekereza mute yuko umuntu bamwicaga umubyeyi afite akana k'imyaka ine, kakakomeza kakamuhagarara iruhande, kakarira, kakazageza ubwo kamuva iruhande kakagenda, ako kana kazajya ubwo gakura kakiga amashuri, kakageza ubwo kayobora kabona imirimo, kakageza ubwo uyu mwaka kageza imyaka 29. Mu by'ukuri kagomba kuba karapfuye, kuko imbaraga kari gafite ntizari bugatunge, n'ibitekerezo kari gafite ntabwo byari bugatunge, n'imyaka kari gafite, ariko Imana yarakarinze n'ubu karacyariho. Ndabyibuka yuko Jenoside irimbe saa tanu, bakababwira bati bisi irahagarara, baba bati muze twice abantu. Hanyuma abaririmbya toya nitwe turi buririmbe saa tanu keretse nka nimugoroba, barababwira bati oya. Ariko kugira ngo bice abantu bo nta makuru yo kubatandukanya, bari barumvise ukurikije aho bari batuye, ariko muri bo bumvise yuko iyi miceri iri bubacike, ibintu biri bubacike. Nibaramuka baje bagiye gusenga barasanga iby'inge, mu by'ukuri ntabwo bavuga ko tutari bujyemo, barabijyamo, ariko baraza kuza ibyiza byashize. Burya ikintu cyitwa umururumba, umurengwe n'ishyari ni umuzi w'ibibi byose. Ntabwo wamenya ikigoryi ahangaha, nabariya abantu bakoze Jenoside buriya, ugiye muri gereza ukabwita abantu ibigoryi mwigire hino, ntabwo yaza. Ariko uvuze uti kuki mwisha abantu, arakubwira ati baradushutse. Baragushutse ntutekereze, umuntu mwasangiye, umuntu mwahanye inka, umuntu mwahanye igihango, umuntu muturanye, umuntu ufite imodoka wajya gutwara umugore wawe kwa muganga kujya kubyara, ngo baragushutse. Yuko Imana ikunda abana bayo, Imana ntabwo igiceceka igihe cyose amaraso yamenetse kandi ari amaraso y'inzirakarengane. Nimwibuke umuntu wapfuye bwa mbere azize akarengane witwa Abeli. Kayini amaze kumwica, Uwiteka aramubwira ati Kayini murumuna wawe ari hehe? Undi ati ntabwo ndi umushumba we. Uwiteka aramubwira ati amaraso ye ari mu butaka arimo arantakira. Ahangaha rero Naboti amaze gupfa, Ahabu arimo kuzungura, ijambo ry'Uwiteka risanga umuntu w'Imana amubwira ati genda umubwire ngo nungure urimo si urwawe, ntabwo wari uruhiye, urubonye ubanje kumena amaraso. Umurongo wa 17, ubwo ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya witishubiriti, haguruka umanuke usanga Ahabu umwami w'Isiraheli
utuye i Samariya ubari mu ruzabiru rwa Naboti yagiye kuruzungura umubwira uti Uwiteka aravuze ngo nuko urishe kandi urazunguye maze umubwire uti umva uko Uwiteka avuga aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira n'ayawe haryo bwari agifite umutekano urutoki aricyo rwari cy'umumari aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira n'ayawe none se n'abavandimwe ba Naboti bari bagiye kurwanya ahawo cyangwa bakoze kudeta kugira ngo ahawo yiturwe ntabwo ariho ni Imana yacu Imana ihora gukiranirwa kose abantu babi bagize iramubwira ngo aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira n'ayawe aha babwira Eliya ati urambonyega wa mwanzi wanjye we nawe aramubwira ati ndakubonye kuko wiyeguriye gukora ibyangwa n'Uwiteka ahubwo reka nkubwire n'ibintu utaruzi umva nzakuzanira ibyago ngo utsembe rwose nzamara umuhungu wawe umuhungu wese kuri Ahabu uw'imbata n'umudendezo mu Bisiraheli nzahindura inzu yawe nk'iya Rehobowamu mwene Nebati kandi nk'iyabasha mwene Ahiya kuko wandakaje ukoshya Abisiraheli ngo bacumure kandi ibya Yezebeli Uwiteka arabihamya cyati imbwa zizarira Yezebeli umugore wawe ku nkike z'uyu musozi w'Iyezereli wahabu wese uzagwa mu mudugudu azaribwa n'imbwa uzagwa ku musozi azaribwa n'inkongoro nguyu Ahabu wamennye amaraso y'inzira karengane yitwa Naboti ngibi byarimo kubwirwa abwirwa yuko umugore wazagwa ku gasozi ntahambwe abwirwa yuko abana be bazagwa ku gasozi bakaribwa n'imbwa kubera yuko yakoze amakosa yarenganyije umuntu w'Imana ahangaha muri iki gitekerezo batwereka akarengane ka Naboti bakatwereka umugore witwa Yezebeli umujyanama mubi kandi tubona yuko inama za Yezebeli inama mbi zashyize abaturage bo muri Yerusalemu b'Abisirayeli mu kaga kuko zatumye abaturage bajya kumena amaraso burya rimwe na rimwe abaturage hajya bari abantu beza urababwira ati abantu bose nimwadukemo mu bice bakabica akavuga ati abantu nimwadukemo basaba imbabazi bakazibasaba hari nta bitekerezo abantu baba bafite ariko bazi yuko ubutegetsi iyo bwavuze iby'ubutegetsi bwavuze ari byo bagomba gukora iyo rero ugize ingorane ukaba n'ubutegetsi bubi buzanira kaga abaturage buzanira kaga imiryango Ahabu uyu nguyu igihe cyarageze ajya gutabara bamurasira mu igare ndetse agenda avirirana bigaragara yuko abahabu bose bagize amaherezo mabi mbese iherezo ryawe rizabirihe mbese iherezo ryanjye rizabirihe wahabu wese uzagwa ku musozi ntabwo azashyingurwa azaribwa n'imbwa azaribwa n'inkongoro iyo rero ugize amahirwe ukagira umugisha ukabona umubiri w'umuntu wawe ukawishingurira byibuze muri wowe wumva utekanye iyo ugize ingorane ntubone nta kaga nyine umubabaro ntabwo ugushiramo ariko dufite Imana izafata abantu bacu bapfuye aho bazaba baraguye hose hari abaguye mu mazi hari abaguye ku misozi tukababura hari abo tutazi aho baguye mu byobo runaka abo bose Yesu naza bazazuka byahishuwe igice cya 21 byahishuwe igice cya 20 umurongo waho wa 11 ni Yohana ari mu iyerekwa ku kirwa cya Patimosi hanyuma aravuga ati mbona intebe y'ubwami nini yera mbona n'Imana yicayeho ese n'ijuru bihunga mu maso yayo ahabyo ntihaba hakiboneka mbona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko ibitabo birabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa ari cyo gitabo cy'ubugingo abantu bose ari abazima n'abapfuye bose ibyo bakoze byanditswe muri icyo gitabo
bose bahagarara intebe imbere y'iyo ntebe y'imanza, ibitabo birabumburwa kugira ngo umuntu wese acibwe urubanza ahembwe ibikurikije ibyo yakoze. Abapfuye bacibwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye iryo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo, bacibwa imanza zikwiriye umuntu wese ibyo yakoze. Aho umuntu wese yaguye, Imana ica imanza iramuzura, hanyuma buri wese acibwa urubanza ruhuye n'ibyo yakoze. Urupfu n'ikuzimu rero bijugunywa mu nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro niyo urupfu rwa kabiri. Icyo gihe rero Yesu nagaruka, niho batubwira ngo Yesu nagaruka azahanagura amarira yose ku maso yacu, urupfu no gutaka no kubabara ntibizabaho ukundi. Icyo ukwiye gutekereza nanjye ngatekereza ni ukudaheranwa n'agahinda. Icyo ukwiye gutekereza nanjye ngatekereza ni ukumenya yuko Yesu Kristo agiye kugaruka, kandi nagaruka azaba aje gukuraho ibibi byose ndetse n'ababi bose, ariko abeza, abemeye kugendera mu bushake bw'Imana, abemeye gukorana n'Imana bakajya kubana n'Imana mu ijuru, aho tutazongera kurira, aho tutazongera gupfusha abacu, aho tutazongera guhangayika, aho tutazongera kugira aya masitresi yose tugira, ahubwo aho tuzaba umunezero w'iteka ryose. Ndabasabira ko muri aha ngaha kugira ngo buri wese agirane umusabano n'Imana, kuko Imana ibabarira ibyaha byose iyo ubyihannye. Tugirane umushyikirano n'Imana, twitegure kuzasangana na Yesu ugiye kugaruka, mu izina rya Yesu. Yeah.
zirimo ubutumwa tudufasha gahunda yacu rero igice cya mbere cyaberaga hangaha kigiye gusoza amasaha yo kwerekeza ku rwibutso rwa Gisozi arageze
turagira ngo tubibutse ibikurikira. Twese tugiye kugenda muri koruteje, turaza kunyura inzira yo hepfo, abazi inzira yo ku mubyeyi Jeremy uzindana, tukamanuka hariya feri ibiro byayo byahoze, tukaza kumanuka ubwo turakurikira koruteje, niyo nzira twese turi bunyuremo. Icya kabiri, nyuma ya gahunda zo ku rwibutso turagaruka hano. Gahunda zindi zose zisigaye, gahunda zose ziraza kongera kubera hano. Hari igitaramo cya korali, indirimbo tutumve za korali nazo turongera tuzumve, hari ubuhamya n'izindi gahunda zose turagaruka hano zibere hano. Ni ku bw'iyo mpamvu rero, uko twese dugiye guhaguruka twerekeza ku rwibutso, niko twese tuza kugaruka muri ibi byicaro kugira ngo izindi gahunda zose ziriwe hano twese tube duhari. Murakoze rero, ndumva hari indi tangazo nibagiwe, reka nsabe abasore bigire hafi, dusabe abakobwa n'abandi bamama bakiri batoya bigire hafi kugira ngo badufashe guterura izi ndabo, n'abandi bafite imbaraga baza. Izi ndabo ndabona ari nyinshi, reka ababyeyi n'abakobwa bato. Hari pickup y'umweru iri hariya, niyo iza kujyamo indabo. Twese duhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro umubiri w'umubyeyi wacu. Ziracyari nyinshi, reka dusabe abavari abagaruke, indabo ziracyari. Oh,
afite ubwiza bwe atujyane mu ijuru tuzahoza fata umunota wo kwibuka mbere yuko utangira izindi gahunda mureke dufate umunota wo kwibuka umubyeyi wacu ndetse tunibuka nabandi bose bazize genocide yakorewe abatutsi koze reka duhe umwanya pastor imana abonye yuko imana ari ifite ihumure rirenze ryacu kubera yuko imana ariyo yaturemye kandi n'ibyo byose biba nta gitungura imana imana ibibizi byose niyo mpamvu imana yagiye itegeka yuko umuntu wese agomba kumenya gucunga iminsi ye muri zaburi ya 92:12 ho haravuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo naho umubwiriza we umunyabwenge Salomo yandika igitabo cy'umubwiriza yaranditse ageze ku gice cya 9:5 aravuga ati abazima bazi ko bazapfa ariko abapfuye ntacyo bazi kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa urukundo rwabo n'urwangano rwabo n'ishyari ryabo byose biba bishize kandi nta mugabane bakizeye mu bikorerwa munsi y'ijuru byose kugeza ibihe byose umurimo wawe wose werekejeho amaboko uwukorana umwete kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta migambi nta no kumenya
Niyo mpamvu umuntu wese agomba gutekereza akiriho ugatekereza impamvu uriho ukaba uri mu buzima buzima ariko utekereza ko hari ubuzima butazima tuzabamo ugasigara uvuga uti niki nakora kugira ngo nzabeho byiteka ryose ibyo rero ntabwo umuntu ajya byishoboza keretse Imana yonyine niyo igi bidushoboza Bibiliya itubwira yuko ubundi Imana yavuze yuko icyaha kimaze kuzaho iminsi yo kurama y'umuntu yari 70 ariko wagira amahirwe ikaba 80 ariko nayo ibyiratwa bikaba ari umuruho ari akaga n'ibindi byose abantu bacu twibuka bo ntabwo iyo myaka bayigejeje kandi nta nubwo bapfuye kubera yuko hari indwara barwaye ahubwo ni ukubera isomo rimwe tusanga muri mu byahishuwe igice cya 12 ku murongo waho wa 12 aho bavuga bati mwijuru haboneka intambara mwijuru haboneka intambara Mikayire n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha kandi mwijuru ahabo ntihaba hakiboneka cya kiyoka kinini kiracibwa ariyo nzoka ya kera yitwa umwanzi na satani aricyo kiyobya abari mwisi bose nuko kijugunywa mwisi abari mwisi bacyo bajugunywana nacyo satani amaze kwigaragambya mwijuru ajugunywa mwisi azana ubukana bwinshi kubera yuko yarazi aho avuye ukuntu ari heza atangira gukoresha ibiremwa muntu ibiremwa imana yararamye bikunda ibyifuriza ibyiza gusa abantu batangira kuryana abantu batangira kwicana kubera yuko mu byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 12 hari itangazo ryahaje rivuga ngo nuko wajuruwe namwe abaririmo ni mwishime naho wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano kuko satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi kandi azi ko afite igihe gitoya isi yagushije ishyano aho satani amanukiye muri iyi si agakorera mu bategetsi babi agakorera mu butegetsi bubi kugeza ubwo bashoye ubwicanyi mu baturage abantu baricana umuntu nta kintu yapfaga na mugenzi we ariko kubera ubuyobozi bubi bari bafite abantu basubiranamo kubera yuko isi yagushije ishyano ntabwo rero twebwe ababireba muri iyi minsi dukwiye guheranwa n'iryo shyano ahubwo dukwiye kwiringira ko dufite Imana izaza gukura iryo shyano by'iteka ryose ndabifuriza yuko mutaheranwa n'agahinda ndabifuriza yuko mutaheranwa n'amateka mabi yabayeho ntabwo ari bibi kwibuka abantu bacu ariko ntabwo ibitekerezo byacu biraha ngaha ngo tumenye ko abantu baryamye abazaheramo ahubwo tuzi yuko impande izavuga abari mu bituro byose bigafunguka bakishimira gusanganira umwami mu kirere ndabifuriza namwe ko mwazasanganira umwami mu kirere ndetse nange ndimo mu izina rya Yesu mureke dusenge turagushimye mana yacu izina ryawe rihabwe icyubahiro uri imana idahinduka uri imana idatungurwa uri imana yagiye kudutegurira aho tuzaba kugira ngo tuzabe mu munezero w'iteka ryose sabiye umuntu wese uri aha ngaha ubashije kumenya yuko ashobora gupfa ariko mu gihe tugihumeka utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo tubashe gutunga imitima y'ubwenge turi hano duherekeje umubyeyi wacu wazize jenoside ndetse turi hano turimo kwibuka n'abandi bacu bari aha ngaha ndetse n'ahandi turakwinginze kugira ngo turinde guheranwa n'agahinda uduhe kugira ibyiringiro muri wowe mu izina rya Yesu Uyu muntu waba yaje azanye ururabo akaba yarushyize hano tukaba tutamwanditse andebe cyangwa se arebe hakiza naze abantu bamure onono amuheze izina rye kugira ngo waje azanye ururabo hakiza Japheti ari hano ubwo yari yogahunda ashaka kubabwira yareba Japheti cyangwa se nange akandeba gahunda tugezemo rero tugiye guha umwanya Oscar
Oscari nuwa hano kuri urwibutso rwa Gisozi tugiye kumuha umwanya atubwire muri make gahunda yahanga. Muraho neza. Ni mukomere. Aha turi ni ku rwibutso rwa Jenoside rwa Gisozi ahashyinguye abatutsi bazize Jenoside barenga 250,000. Iyi mva yonyine turiho turimo dutaha turaza kureba n'izindi zihari muri izo mva dufite zigera kuri 14 nizo abo batutsi baruhukiyemo. Uru rwibutso kandi rwashyizweho muri 2004 rushyirwaho na Leta y'u Rwanda ariko ubu butaka butangwa n'umujyi wa Kigali kugira ngo bahe umwanya abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga aho bazajya bibukira abatutsi biciwe muri Kigali kuko abenshi bashyinguyemo hano bagiye bagwa ku misozi y'i Kigali ndetse no mu nkengero zayo. Uru rwibutso rucungwa n'umuryango udaharanira inyungu witwa Aegis Trust. N'umuryango w'Abongereza Leta yahaye gucungura urwibutso kugira ngo irukore neza dusange hameze gutya abacu baruhukira ahantu heza. Muri uyu mwanya rero wo kwibuka turabizi neza ko iyo abantu wabo bamushyinguye hano mu cyubahiro imitima iraruhuka ndetse bakazajya babona naho bamusanga niba navuga ngo hatekanye bazajya baza kumwibukira ibihe byose igihe cyose bashatse kuko uru rwibutso rukora iminsi 7/7 amasaha 24 ku yandi. Ngarutse gatoya ku mpamvu y'uru rwibutso, iya mbere ni ukwibuka nk'uko nari mbivuze guha umwanya abanyarwanda n'abanyamahanga ngo baze bunamire kandi bubaha baruhukiye hano. Iya kabiri ariko ni ukwigisha. Kwigisha uyu munsi ntituri bubikore kubera gahunda yindi hari, ariko nk'uko nari mbibabwira urwibutso ruhoraho twazagira umwanya tukaza tugasura amateka arimo yigisha by'umwihariko ayaranze itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside ndetse n'uko yahagaritswe. Kuri icyo gice cyo kwigisha uyu munsi ntituri bubikore, ariko ndabizi abenshi mwararusuye. Abatararusura ni karibu, buri munsi ruba rufunguye kuva 3 kugera 10:30. Nimukomere. Umubyeyi agiye kuba aruhukiye hano ariko turabizi ko abana namwe iteka. Murakoze mukomere. Ze Oscari ikaba no tugere mu gikorwa nyirizina cyo gushyingura muri imva. Reka dusabe babasore
Ushireho na cyose niba nta cyose ko indabo ni nyinshi cyane kandi ntabwo ari ngombwa gushyira kuri iyi mva gusa iri ahangaha ahubwo indabo twazishyira no kuri izi mva ziri ahangaha ntabwo ari ngombwa ngo dushyire kuri iyi mva yonyine oya ahubwo n'izi mva zose ziri aha ahangaha no hirya buri wese yahashyira ururabo akariyo mpamvu tugiye gusoma imiryango mikeya akaba ariyo iza gushyira hano hanyuma n'abandi tuza gusoma bose bakaza gushyira ku mva nanone zikikije iyi ngiyi iyi ngiyi twayizenguruka ariko nanone na n'izindi mva ziri ahangaha zose twazishyiraho nta kibazo niyo gahunda rero tuyigezeho reka protokole bari hehe reka dusabe umuryango wa Munyabagisha Andre kugira ngo wigiye hafi ushyireho indabo reka protokole babahe ururabo umuryango mugari wa Munyabagisha Andre umuryango wa Rubangura Uziyeli
Reka dusabe abantu bari aha ngaha kugira ngo bigire ku ruhande kugira ngo abantu bashyiraho indabo babone aho banyura. Reka dusige tujye ku ruhande hanyuma uyu mwanya tuwusige. Umuryango mugari wa Rubangura Uziyeli. Umuryango mugari wa Mbanguza Uziya. Umuryango mugari wa Mbanguza Uziya. Umuryango mugari wa Murindabigwi Matias. Umuryango mugari wa Murindabigwi Matias. Umuryango mugari wa Murindabigwi Matias. Umuryango mugari wa Rwahama. Umuryango mugari wa Rwahama. Umuryango mugari wa Rwahamira. Umuryango mugari wa Rwahamira. Umuryango mugari wa Desideri Gatwa. Umuryango mugari wa Desideri Gatwa. Umuryango mugari wa Barahira Yoramu. Barahira Yoramu.
umuryango wa Rangwa Inosa yashatse umuryango mugari wa Nsabimana Mika umuryango mugari wa Mugema Gerard Famille Kazuba Elifazi Famille Kazuba Elifazi Famille Musonera Etienne. Famille Musonera Etienne. Famille Musonera Etienne. Famille Kaiji. Famille Kaiji. Famille Ndamage. Famille Ndamage. Famille Mukore Andrea. Naiwe Girafi. Famille Andrea Mukore. Famille Kalisa Imakire. Kalisa Imakire, famille. Pasteur Wintara Remera. Korari New Life. Umuryango wa Kayitare Narcisse. Umuryango wa Kayitare Narcisse. Famille Mutangana. Umuryango mugari wa
ndaruhura François. Ndaruhura François. Numuryeri Mugisha Samsoni. Umuryango wa Kanyamibwa Ezekiel. Umuryango mugari wa Ntuye ku nkiko Bonaventure. No ku ruhande mushyireho nta kibazo, ntabwo ari ngombwa gushyira hano hejuru gusa. No ku ruhande nta kibazo. Umuryango wa Kimonyo Gabrieli nawe wigire hafi. Nkuye ku nkiko Bonaventure bavuyeho. Umuryango wa Munyerigoga Claudine. Famiye Munyerigoga Claudine. Famiye Rene Willock. Famiye Rene Willock. Umuryango mugari wa Gatarayiha Marceline. Umuryango mugari wa Gatarayiha Marceline. Umuryango mugari wa Kabarira Laurent. Umuryango mugari wa Irene Musaidire. Umuryango mugari wa Kuach François. Wa Kuach François qui vit au Cameroun, je pense. Umuryango mugari wa Gasasira Jérôme. Umuryango wa Gasasira Jérôme. Famille Docteur Severa. Famille Mudahiranwa Gerard twabavuze. Nahanga biremeye kuwashyira nta cyose. Nahanga hose host. Clémentine Makuza. Clémentine Makuza nigire hafi. Protokole imururabo. Famille Gisumba Bagoyi Samuel. Famille Gisumba Bagoyi Samuel. Famille Lahamatari Imakire. Ingabire Berthe Pepeti Minganzima. Famille Moïse Jean-Claude. Famille Moïse Jean-Claude. Dukomeze n'impande zose turaza kuzenguruka imva nta kibazo. Singoma gushyira hano hamwe turazenguruka. Famille Rutayisire Kabayija Jules. Famille Rutayisire Kabayija Jules. Claude Manirakiza. Claude Manirakiza. Famille Claude Manirakiza. Umuryango mugari wa Mukarusanga Madalena. Umuryango mugari wa Mukarusanga Madalena. Famille
Emmanuel Rudahunga, familie Emmanuel Rudahunga, protocolul va dufașe bihute. Familie Muzungu Karisti, familie Kabera Karisti, familie Emire Lutatika, familie Emire Lutatika, familie Sengware Emire, umuryango wakaje kwa Emire, nawe nibigire hafi, na familie Sengware Emire, protokole umururabo. Familie Rutatika baje? Ok. Umuryango wakaje kwa Emire nawe waje. Abaturanyi n'inshuti zo ku buhanda ndetse ni Gatovu, abaturanyi bo ku buhanda ndetse ni Gatovu, nibigire hafi aba ni abaturanyi n'inshuti zo ku buhanda ndetse na Gatovu, abaturanyi n'inshuti za Gikondo, abaturanyi n'inshuti z'Igikondo, uhagarariye Ibuka bamururabo, famiye Musonera, famiye Musonera nayo nigire hafi, uhagarariye Ibuka, reka dusabe Emmanuel aramushyirireho. Famiye Bizimana Firme, Kabanda Bosco, familie Kabanda Bosco, familie Kabanda Bosco, familie Kabanda Bosco, protocole dufashe izindi ndabo bazishyire no kuzindi imva ziri ku ruhande kugira ngo dusoze iyi gahunda. Abandi bagifite amaroza mu ntoki, murakoze cyane ku bw'iki gikorwa tumaze gukora cyo gushyingura umubyeyi wacu ndetse no gushyira indabo kuri imva. Nkuko twabivuze rero, tugiye twese nkuko twari turi hano turaza gusubira mu rugo, ariko mbere yuko tuhasubira, reka umukuru w'umuryango umubyeyi Rumongi agire icyo atubwira mbere yuko tuvana. Rumongi, mwanya ni wanyu. Ababyeyi, bavandimwe, inshuti, mu izina ry'umuryango wa Munyabagisha Andre ndetse n'umuryango waho uyu mubyeyi yakomokaga, twagira ngo tubashimire cyane, tubashimire ukuntu mwaje kudufata mu mugongo atari n'uyu munsi bwonyine. Kuva mwamenya yuko dushaka gusubiza icyubahiro umubyeyi wacu, mwaraje mudufata mugongo kuva kwa gatanu kugeza uyu munsi. None rero umuhango wari uduteranije hano wo guherekeza kandi turasubiza icyubahiro umubyeyi wacu hano muri urwibutso rwa Gisozi, turawusoje
agira ngo rero tubashimire cyane mu izina ry'iyo miryango yombi. Aha rero biragaragara ko abantu mwananiwe, biragaragara ko hanashyushye. Reka twongere tubasabe dusubira aho twari turi hariya mu rugo rwa Munyabagisha, tujye gukaraba. Andi magambo turababwirira aho ngaho. Turabashimiye cyane rero, murakoze kandi mugire amahoro y'Imana. Nimureke twubahe Imana maze dusenge. Data wa twese, Mana ishobora byose kandi dukunda cyane, ikuzo n'icyubahiro bibi byawe none n'iteka ryose. Reka tugushimire yuko twebwe duhagaze ahangaha duhumeka, si twebwe ahubwo ni wowe utugira ubuntu n'imbabazi. Twaje guherekeza umubyeyi, inshuti, umuvandimwe wazize Jenoside yakorewe Abatutsi, yazize uko wamuremye, ababikoze Nyagasani baraduhemukiye. Ndagusaba kugira ngo twebwe duhagaze ahangaha uduhe kwitegura kugira ngo tuzahure n'abacu twaburiye muri iyi si. Uduhe amahoro yo ku mutima kandi utweze dutunganye. Katugushimire nanone ko gahunda zateguwe zigeze ku musozo, utugeze mu ngo zacu amahoro Data, maze turusheho kubana neza. Igihe uzaba utungutse ku bicu tuzahure n'abacu twaburiye muri iyi si Nyagasani. Ngaho rero komeza kuturinda kandi uturindire, nibyo tugusabye twizeye kuduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Ubwo tugiye gusubira mu rugo aho twari turi, gahunda zose niho zigiye zikurikira, niho zigiye kubera.
po umwanya n'abandi. Umeza dushimisha ukwisata iwacu bifite y'ubudugudu bwiza pe warwishijwe rera igatera ibizi ukukuni kuko bisaba bishize haranira kuzaba muri icyo gihugu n'igihugu kigeza gusa ibyishimo n'umunezero nitugera mu rubuga tuzahora duhimbaza tugera manikomeye twarabo gupfa uratubwira shima Yesu ibihe byose ibibona byose biguci intege byose bigiye gushira amaso Yesu abushoboze gutsinda ibigeragezo tuzishimo urugamba rurangiye Satani atsinze burundu tutabikwa ubwiza burabagirana twirenga bamarayika ibyishimo n'umunezero nitugera mu rubuga tuzahora Oh,